Aha ni mu gihugu cya Taiwan. Aha ngaha ibihabera biteye ubwoba. Ndebera nawe abanyeshuri, uri kubona ino foto wayitegereje warebye. Ndebera abanyeshuri ibintu baba barimo. Niba bageze ku isomo runaka, tuvuge niba ari reproduction, barakora practice mu ishuri. Biteye agahinda, biteye n'ubwoba. Hagati aho ndagushima wakoze subscribe kuri YouTube channel yacu. Niba ahantu hambere wakura amakuru meza, yizewe, kandi inkuru zifite rezo. Hagati aho niba nawe utarakora subscribe, ndagushishikariza kuko wakora subscribe. Ukatubwira muri comment icyo ushaka ko tugukorera, ya politiki, imyidagaduro ndetse n'ubuzima busanzwe. Mu buzima busanzwe, mu bindi bihugu byateye imbere i Burayi, ibintu n'ahantu wabibona. Yewe no muri Afurika n'ahantu biba. Aha niho hantu hambere haba ihohoterwa riteye ubwoba. Ino foto murabona abanyeshuri bose bari kureba ibyo tica ari kubigisha ku kibaho. Umukobwa hasi, abahungu basutamye. Nawe mubibona neza, urebe nko ku muhungu wa gatatu uturutse iburyo ari we twavuga yuko yanarengereye. Gusa aha ngaha ushobora no gusanga ufite amanota menshi muri iri shuri, wakibaza ngo ibintu biga bimeze bite, biteye bite. Aha ngaha ukuntu babayeho, abakobwa cyangwa se abagore nibo bantu ba mbere babaye muri iki gihugu. Ati gute? N'abantu ba mbere babuze uburenganzira bwabo. Akenshi usanga nta mukobwa wemerewe kujya gusenga. Usanga no mu ishuri abakobwa barimo ari bakegeranye n'abahungu. Mu myaka yagiye itambuka, abakobwa bari bafite ubwisanzure buruta ubw'abahungu muri iki gihugu. Nyuma biza guhinduka, wakibaza ngo byatewe n'iki? Ikintu cyabiteye ni ikihe? Ndagushimiye wakoze subscribe, nawe utarayikora wagira gutyo ukayikora kuri YouTube channel, kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ibiganiro nk'ibi ngibi byagira icyo bikumarira. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani na cumi na gatanu muri iki gihugu, umubare w'abagabo wari muke cyane. Gusa nubwo wari muke, abana bavukaga benshi cyane babaga ari abakobwa. Ntibyafashe igihe kirekire, nyuma y'imyaka mirongo itatu abakobwa baje kuba benshi muri iki gihugu cyane kurusha abandi bantu bose bagituye. Ubwo ndavuga abakobwa n'abamama, igitsina gore cyaje kuba cyinshi cyane kurusha igitsina gabo. Abamama babaye benshi, abakobwa baba benshi. Abagabo barabyaraga, ariko urumva ko bagendaga banasaza, bagenda baba bakeya. Mu gihe havukaga umubare munini w'abakobwa, hakiyongera igitsina gore muri karitsiye cyangwa se muri sosiyete. Population cyangwa se umubare w'abatuye igihugu ukaba mwinshi, uwiganje akaba ari uw'abakobwa, abahungu bakagabanyuka. Icyo gihe mbere hari abakobwa bari bafite ijambo kurusha abahungu. Nyuma y'uko babonye ko abahungu bagiye bagabanyuka mu gihugu, Leta niyo yafashe umwanzuro, kandi umwanzuro ukakaye cyane. Nyuma y'uko umubare w'abakobwa utumbagiye cyane ku inshuro eshanu w'abahungu, cyangwa se uw'abasore ukaba muke ugereranyije n'uw'abakobwa n'uw'inkumi, Leta yategetse ko umuntu uzajya ubyara umuhungu azajya ahabwa inka, agahabwa n'ibyo kumurera kugeza agezeje imyaka icumi. Ibyo byarakomeje, nyuma babona nta kiyongera, bafata yuko umuhungu azajya yigira ubuntu. Bashyiraho ibiciro bikakaye cyane biri hejuru ku mukobwa, ku buryo umukobwa yajyaga kwiga atanze amafaranga menshi cyane yakubaka nk'inzu kugira ngo asoze umwaka umwe yiga. Numva asangaga mu ishuri harimo abakobwa bake cyane, n'abajyaga kwiga baratotezwaga, ntibafatwe neza nk'abahungu, ari byo muri kubona cyane. Nta mpamvu yo kwigora hanze bashaka ibyo bakoraho practice. Nta muhungu wakoraga isuku mu ishuri, nta muhungu wakoraga ikindi kintu, abakobwa baragikoraga, abahungu bari bafashwe nk'abami. Ibi byateje impaka, ari byo uri kubona imbere aha ngaha. Iri hohoterwa ryarakomeje,
rirasakara ahantu hose no mu masoko ugasanga abahungu nibo bafite ijambo. Wakibaza ngo bizarangira bite? Subscribe tuzakomezanye muri episode itaha.